Imyanda yiganjemo ibisigazwa by'ibiribwa niyo aba bacururiza mu isoko rya Kibungo bavuga ko ibateza umwanda kubera ko ikimoteri cyamaze kuzura nyamara bagategereza abaza gutwara imyanda bagaheba akaba ariho bahera basaba ko imyanda yajya itihavanwa. Bano ke Kibungo dufite ikibazo cy'ikimoteri kiduteza ibibazo bijyanye n'umwanda. Icyo kimoteri kiba kirimo imyanda myinshi gikunda kuzamura umwuka utari mwiza ku baturage bahegereye ku bacuruzi, haba abacuruzi bacuruza imyenda, haba abacuruzi bacuruza ibintu by'ibiribwa, bibangamira abakiriya kuba baza kugurira bitewe n'umwanda n'umwuka uba uri kuhazamuka muri icyo kimoteri. Baza kuyitwara mu gihe nk'icy'ukwezi, hari n'igihe birenga n'ukwezi bikaba nk'amezi abiri biterwa n'uko abayobozi bahageze, kuko n'abayobozi ntabwo bakunda kugisura. Tukaba twifuzaga yuko bashaka kandi ahantu bakimurira kure y'isoko cyangwa bagashaka umuntu uzaza ukitaho nk'uko bikwiye, imyanda ntirinde kuba myinshi ngo igeraho izamura umwuka mubi. Mu by'ukuri dufite ikibazo gisa n'ikitubangamiye cyane kuko kitubangamira mu kazi kacu. Ikibazo cy'isuku twareba ku kimoteri giduturiye hafi cyane, ntabwo kiri kure yacu, kiratubangamira pe cyane ko hari igihe kibuzura bitewe n'imyanda myinshi baba bakusanyirijemo ikonje idakonje, byakwihuza bikabyara umwuka utari mwiza ku masazi menshi, ugasanga birabangamye igihe turi mu kazi kandi ducuruza imyenda n'ibindi. Ugasanga rero nk'urugero nk'abantu bacuruza ibiribwa, ntabwo ushobora kujya kugura inyanya cyangwa ibitoki cyangwa imineke nusangaho amasazi mubwire ngo ibyo bintu urabe ukibiguze. Rero ari ibishoboka badufasha bakareba ahandi hantu bakimurira byibuze hari kure y'isoko. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Ngoma Kanayoge Alexis avuga ko kudatwarira imyanda ku gihe byatewe na rwiyemezamirimo utarakoze akazi ke neza, ariko hari gushaka igisubizo kirambye. Twari twarageze ikibazo cya rwiyemezamirimo, wari ufite contract yo gutwara imyanda, ubundi yakoraga neza ariko mu minsi ya nyuma atangira gukora nabi, ariko ku isoko twarihaye undi ku buryo biza gukemuka. Isoko ryatangiye ubushya rihabwa undi, yatangiye gukora ari kuri hari ibyo atari yakarangije ngo akore handover, arabyihutisha ku buryo bitazongera. Uretse umunuko abacuruzi bavuga ko baterwa no kuba imyanda imenwa muri iki moteri idatwarirwa ku gihe, abacuruzi kandi bagaragaza uruhurirane rw'umunuko uterwa n'uko hari abaremera isoko bihagarika iruhande rw'ikimoteri aho kujya ku bwiherero bwubatse hafi yacyo. Demokarasi Eric, Prime TV, mu Ntara y'Iburasirazuba.